Bite bite? Ni sawa tano. Eh bakwita? Je ni twa enoke. Eh ni cye kibazo tubonye uri hano uri kuri matera bimeze bite kibazo ufite? Je rero ikibazo mfite ni iki ngiki? Ni cy'umukinnyi fitanye n'umukinnyi witwa Rugira yabo Hassan. Kina muri AS Kigali yamukuye muri Mukura. Nukuvanga ikibazo dufitanye Hassan yabage wange nari mucumbikiye. Kwari tumaranye hafi amezi atatu. Namucumbikiye nani kintu na kimwe agira ibikoresho byose yakoreshaga byari ibyanjye. Nta kintu na kimwe agira na kimwe. Sibye imyenda ya ekipe n'inkweto zo gukina na sabo zo kwambara atari mu kibuga. Ibyo byonyine agira mu nzi wanjye. Ariko jyewe natunguwe no gutaha ndi kumwe n'umuntu w'inshuti yanjye mvuye mu kazi. Ni n'akazi gashyashya nari ntangiye urumva nta n'icyumweru ndakamaraho. Ni akazi kameze gate? Njyewe ntunganya nkora nkanatunganya imisatsi y'abadamu muri saro. Yego. Noneho igikintu cyantunguye natashye nimugoroba nka saa mbiri n'igice zishyira saa tatu. Ndagenda ngeze mu rugo nsanga mu nzu nta kintu kirimo, matera yagiye. Nari mfite marete igura 30,000. Nari nyimaranye igihe nayo narayibuze, ndayibaza ambwira ko atazi uko bimeze kandi ariwe tubana mu nzu. Nungurwa no kugenda nkasanga matera ntayihari. Hassan ndamuhamagara arambwira ngo nta kintu yabaye ngahi kandi yayigurishije. Gusa kugeza uyu munota amakuru mfite nuko atari ubwa mbere agurishije matera hano hantu basanzwe bamuzi, kuko n'uwayiguze ambwiye ko Hassan akiba hano Sezike munsi ya Escafe naho ngo yajyaga muha matera. Sinzi ngo niba na Rwampara ngo asanzwe amuha ibikoresho, ku buryo n'uwayiguze yambwiye ngo niki cyagaragaza ko ari iyanjye. Bakubwiye ko yazanye matera hano ryari? Bo ntago bambwiye igihe yayizaniye, ariko mbajije mu gipangu abantu duturanye bambwiye ko yayijyanye mu gitondo hashyira mu masaa yine saa tanu. Kuwa kangahe? N'ejo hashize. Aha wahamenye gute? Jyewe ikintu nakoze, yaje mu gitondo agiye gutira ingufuri mu baturanyi, ndafunga ndyama nikingiranye kugira kuko nahise mbona ko nta mutekano mfite. Ndyama nikingiranye n'ingufuri nahitiye mu baturanyi mbabwira n'ikibazo nagize barakizi. Hassan ndamuha yaje mu gitondo arankomangira ndakingura, ndangije namwanyereka aho bajyanye matera ngo ntacyo yabaye humura ngo nakabazo nagize ngaho kugira ngo umuntu apfe. Nahisemo kugurisha matora. Sinumva ukuntu umuntu agurisha uburiri bw'umuntu. Niba ari n'ikibazo yari afite ari kukimbwira nkamufasha kugikemura twabanaga. Iyo ubana n'umuntu mwamuze nk'abavandimwe. Yakubwiye ko yigurishije amafaranga ingahe? Yambwiye ko yayigurishije ng'amafaranga 40,000. Matera nk'iyi ngiyi naguze 120,000. Aha wahageze gute watubwiraga ngo uhagera? Jye Hassan nambwiye tugende unyereka aho wayigurishije nta kibazo. Aramwe ngo tugende ngo bayimbikiye, nta nubwo yemeraga ko yayigurishije ngo bayimbike. Gute umbikiriza ibikoresho uburiri ndyamaho bwanjye? Gute aranzana nkimara kwagira nteje akaduruva yahita yirukanka, ku buryo jyewe yageze akanavuga ngo iriya si miliyoni muri rekodi birimo. Jye twavuganye nda muri recording, arambwira ngo iriya niba atari miliyoni genda gucumbikiye nkugiriye neza. Si ukukubeshya Hassan, ibintu yankore ntabwo nabyishimiye, kuko aho namukuye nawe arahazi. Urifuza iki? Gikintu nifuza, genda ndasaba ishyirahamwe rya football mu Rwanda nka Ferwafa, urumva, ndasaba ikipe akinira, ndasaba abakunzi ba siporo mu Rwanda bose ko jyewe bandenganura nkabona ibikoresho byanjye, kuko byiza isaha nta access n'imwe mbifite. Harya akinira iyihe kipe? Akinira AS Kigali, akina no kuri gatatu. Hanyuma matora iri hano, kuki batari kuyiguha bimeze? Ntabwo bashaka kuyima kuko bayiguze, bano ni abacuruzi. Ikindi barimo barambwira ko ntari cyakwemeza ko ari iyanjye, kuko ngo uwayibahaye arahari asanzwe abahana ibikoresho. Urumva nta n'icyo gusobanura gihari. Ntago wari witabaza inzego z'ubuyobozi? Ntago nigeze nitabaza inzego z'umutekano, ariko nabanje kubibwira abaturanyi n'abandi bantu, ariko namwe mumenye mwamvugira kuko muri ijwi ryawe. Hanyuma n'icyo wavuga kuri ibi bintu bigaragara ko bishobora kuba ari ubucuruzi bw'ubujura, no aho abantu bagura ibintu nta fakture ntaki, n'iki mwasaba? Igikintu nasaba ni uko umuntu yajya atanga ikintu agaragaza n'aho agikuye, ndetse nkasaba n'inzego zibishinzwe z'umutekano nk'urwego rugenza ibyaha mu Rwanda, Rwanda Investigation Bureau, ikagikurikirana ibintu kuko baraturembeje. Urakoze. Bite bite? Ni sawa. Ngo bakwita? Banyita Niyonzima Faraji. Faraji, hano mwahageze mute? Aha ngaha uburyo twahageze muvandimwe wa mbere ya mbere, ukuntu byatangiye twari turi kumwe turakorana mu kazi. Twaratahanye bisanzwe, mubwira ati reka ngo werekeze kuko turi abaturanyi. Mu gutahana duciye iwe tugira ngo yimutse, bamaze icyumweru bimutse. Kubera ko ngo umuhungu babanaga bamwita Hassan Rugira,
yaramwimuye ibikoresho byose arabitwara. Aha mwahageze mute se, ni Hassan wabazanye ngo byagenze bite? Uburyo Hassan yatuzanyemo, uyu nguyu yararyamye. Hassan akimara kumugeraho mu gitondo, uyu nguyu mbere yo kumufungurira yahise amamagara mba mpari. Mu kuba duhari nibwo Hassan yigaragambije, yigira nabi, aramanuka tumumere nabi ngo atwereke ahantu yatanze ibikoresho. Mu kuza hano yatanze ibikoresho, twabaye tukinjira muri iyi nzu ubona harimo matora. Yasigaye hanze, si twamenye irengero rye. Yahise yirukanka mbirimbiri nk'igisambo. Ariko aberetse. Turamuhamagara, turamukora iki, ibintu byose. Ati iyo si miliyoni, ibyo ni ibiki muri kumbwira, ibyo nta byadanje, ibyo ngibyo muri kumbwira byose ni ubusa. Ubundi ni umuntu umeze gute? Hassan ni umukinnyi, Hassan ni umuntu mu minsi ya mbere ubu.